Hey guys, kanizere ko mumeze neza. Mbaye ikaze kuri Tesa and Calm TV Show. Twagarutse nk'uko mubizi, ni party after party. Agaparty. Uyu munsi rero tugiye kubakinira umukino. Nako tugiye gukinana umukino twese hamwe. Ni umukino wenda nzajya nambara écouteurs, Tesa avuga ijambo, namara kurivuga nkuremo écouteurs ndimubwire, nirinanira arampa igihano. Yego. Tesi nabazoze twumve ukuntu agiye Hi kuvugira. guys, umeze mute? Ese ubundi mwariye? Wanyweye amata? Mwananyweye? Wanyweye amata? Ubundi wanyweye amata? Nanjye nayo nabonye. Ubundi se wayabona ute mpari? We ntugatekereze ko wanywa amata rwose. Ikaze, tubahaye ikaze kuri Tesi na Kami TV Show. Ni party after party after party. Party after party. Twagarutse rero. Nk'uko Kama yababwiye, umukino yawubabwiye, ahubwo ndumva ari gutinda twatangira. Ngaho kiratangira. Ubu yatangira wowe. Ntangire? Ese so? Ok, karangire. Ndajya mvuga ijambo urivuge. Uvuge icyo mvuze. Inyoni. Uravuze ngo inyoni. Ntabwo wongeje. Kandi Ubwo tuzajya kandi tuvuga nongeje. Tuzajya tuvuga gakeya rero. Ntari aho gakeya ariho ukurikiyeho. Urwa mbere ndarurokotse. Matsere. Ntabwo wari Amabwe. Eh? Matsere. Eh? Matsere. Mvuze ngo iki? Nsubire buretse gato. Ngo guki? Ongera usome. Matsere. Mvuze ngo iki? Umusore. Igihano. Ese se ko uvuze? Wabyishe. Tuvuze ngo umusore. Ndavuze ngo matsere. Ngiye kuguha igihano. Byari udusirimbire kandi uririmbe unasirimbe. Haguruka uririmbe unasirimbe. Hariya ndirimbo. Urimo indirimbo y'igisirimbo. Oya, utekereze Mbwira iyawe. Indirimbo basi. Oya, tekereza iyawe. Indirimbo? Kandi turirimbe gusa. Ntari. Kandi usirimbe ewana ivumbi. Ubwo se Mbese urasirimbye? sinsirimbye? Oya, ririmba. Okay, ni igikurikiyeho. Zana. Vuga. Somebody. Ntabwo uri kongeza wowe. Inkoni. Eh? Inkoni. Uravuze ngo inkoni. Nibyo. Ntabwo ari Nibyo. Ntabwo ari byo. Nibyo. Ntabwo ari byo, subiza Oya, uvuge nibyo. neza. Iyo abatari byo umpaye igihano ndakuzi. Shyira mu matwi ahubwo mubwire. Umubyeyi. Vuga. Umubyeyi. Eh? Umubyeyi. Umubyeyi. Sawa. Ni gakeya. Ngambwira. Eh? Uravuze ngo igikombe. Ah, yes. Okay. Yes. Yes. Mvuze ngo iki? Wabyishe. Ntabwo ari minyoni. Ntabwo ari minyoni. Ndavuze ngo biyoroshye. Okay, ndakwikegera noneho mukabyara. Ugiye guhaguruka uririmba indirimbo y'Imana nk'umuntu uri muri korali, ukora akaritimi ewana ku buryo nyine bigaragara ko uri muri Ayimana y'ukuri. Oya, ibyo ntabwo biryoshye. Shaka akaririmbo nyine karyoshye. Akahe? Waririmbira abantu uri kuri stage. Ki? Akarimbo k'Imana se siko umbwiye? Keza nyine gashyushye, iyo ngiyo igenda gake. Ngwiki? Ngaho kambwire basi nkaririmbe. Uh-uh. Yesu we, ntacyo ngushinja, ntacyo utangaye ngo Zina nyine. Kandi nzi byari kumpitana. Komereza, reka nawe. Zana. Nose ko usubiyeho? Eke sha. Ariko buriya sinzi, buriya ubu nyibye nuko mba ntuje. Baravuze ngo iyobokamana. Ariko wabyije. Ndetse uri kuvuga hari ibyo Ndavuze nakubwiye. ngo iyo mana. Eh? Niko mvuze. Yes, uzi ko numva kuvuze ngo iyobokamana. Ndavuze ngo iyo mana. Nibyo ra? Nibyo nyine. Oya. Ndavuze ngo iyobokamana. Oya, ndavuze ngo sibyo. Kamuha igihano. Yes. Eh. Soma ino mbavu. Yesu we! Gisome. Mana yanjye. Akira. Ngo? Gisome. Nisome? Sha rero. Hano Aho nyine. cyangwa hano? Ah. Oya, aha ngaha nakweretse. Harimo ivu. Harimo ivu. Yisomye ibyo wambwira ngo nabikoze. Oya, harimo ivu. Yisome. Kandi nayisomye. Oya, maze njyewe kuki nabibonye uyisoma? Kandi nawe uyifashe. Nyine yisome. Bariya se ko wabibonye? Mwabibonyera? Eh. Mwabibonye ayisoma? Genda. Eh? Ntabyo babonye. Yes. Yisome. Eh. Ese ni umugome. Sha ntacyo. Akira. Jyaho. Ivumbi riri ku ishuri. Jyaho. Someone you love. Someone you love. Mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Subira. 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 Okay, reka nsubiremo. Umunyeshuri. Umukecuru. Wabyishe, wabyishe, umunyeshuri. Sha, buretse. Somamo. Hehe. Mo hano. Neza. Nagukojeje. Neza. Ibyo ni byo sawa. Si wowe ibintu uri kunkorera. Ni njye ugiyeho. Aya, ni Ni wowe. wowe. Ni njye kandi njye uvuyeho. Si njye uvuye ahubwo wagutuma igihano. Gira vuba. Gira vuba. Gira vuba. Navuze. Eh? Eh? Ishuri. Yes. Sikuvuze? Ndavuze ngo ijuru. Ariko nari ndi mu nzira. Ko ntabwo wabikoze. Yes. Hekenye. Ikaramani. Kutari hekenye. Ibintu byose wambwiye njye nabikoze, hekenya vuba. Hekenya. Dange. Hekenya ariko. Oya, ntabwo nahekenya. Ako biraryoshye. Guys, murabona ko Deborah murabona ko Kama ari umukunzi w'amakara. Uzi ko amakara ashira kubera wowe. Burya ni wowe uyarya. Ubwo yo wimaye. Njye ndigwaye nzi ko utari burirye. Yesu we. Ni wo guhereza ipu z'amata ngo ntabwo iri buyanywe. Yego. Guys, mutubwire umuntu watsinzwe cyane. Sha ni njyewe pe. Aza nivuga. Ntanamuvuze. Ni njyewe. Guys, mwakoze kutureba n'abataratureba muturebe. Abatarakora subscribe muyikore, tuzajya tubaha utuntu twiza kandi ni ukuri turabakunda cyane, namwe mudukunde kandi mudushyigikire. Bye bye. Mbafitiye ikirori. Ikihe? Cyo kurya amakara. Egeri matsere bo matsere matsere ari matsere amatsere egeri matsere bo. Mumbwire bon appetit muri commentaire ko mwagiye mugabanya indambi. Mumbwire bon appetit. Nimba nta shyari ufite umbwire bon appetit. Bye, duhurire muri comment. Ariko hariho abantu bakanda ngo bayakanda, bakunda amakara. Aya bayakanda, yo we mbega imbogo. Bayakunda. Aya bayakanda.